Santé articulaire ukiyumva ivuga ubuzima bwo mu ngingo. Ni umwe mu miti ikunzwe kandi ikaba ikomeye ku ruhando mpuzamahanga mu gufasha abantu bafite ibibazo byo mu ngingo, amagufa, mu nyama, imitsi n'imyakura. Ikaba ari product ikozwe mu buryo bw'ibimera biri naturel, birimo chlorhydrate de glucosamine, sulfate de chondroitine, extrait de racine d'astragalus, carbonate de calcium. Ni umuti utanga igisubizo gikomeye cyane ku bantu bafite ibibazo byo kubabara mu ngingo, kubabara mu mitsi, kubabara kandi mu magufa, yewe no mu nyama. Birumvikana, izi ni indwara akenshi zikunze kugaragara ku bantu bakuru. Ubushakashatsi bwagaragaje ko hejuru ya 80% by'abantu barengeje imyaka 60 bagira ibibazo bikomeye byo kubabara mu ngingo, mu nyama, imitsi n'amagufa, ariho dusanga indwara za rubagimpande, indwara z'imigozi, indwara z'imitsi, indwara zo kubabara mu buryo bumwe cyangwa ubundi, yewe gutakaza kugenda neza, ubushobozi bwo kwihuta, guhaguruka, guhindukira n'ibindi. Uko umuntu agenda akura, iyo arengeje imyaka 25, akenshi guhera ku myaka 35, ntabwo umubiri w'umuntu uba ugikura mu burebure, mu ngingo, mu magufa, yewe no mu nyama, ahubwo umubiri utangira kugenda witekamo ibinure byinshi bitewe n'imirire yawe n'imihindagurikire y'imisemburo, yewe n'uko umuntu nyine agenda akura, agatangira kugenda agira indwara bita degenerative conditions cyangwa se degenerative disease, akaba ari indwara zirangwa no gusaza kw'ibice bitandukanye by'umubiri, birimo cyane cyane mu ngingo, mu magufa, yewe n'inyama zigenda zinyunyuka cyangwa zigabanuka mu cyo bita muscle fibers. Rero iyi Santé articulaire cyangwa Arthro Power, ari nayo bita Joint Health Plus Capsule mu rurimi rw'Icyongereza, ifite akamaro gakomeye cyane mu gukuraho ububabare buturuka kuri uko gusaza cyangwa muri uko kwangirika ko mu ngingo bitewe na rubagimpande cyangwa n'izindi ndwara zibasira mu ngingo, bityo igakuraho ububabare buba buri mu ngingo, yewe n'ububyimbe bushobora guturuka muri ibyo bice bitandukanye bifite ikibazo. Kandi ifite akamaro gakomeye cyane mu kurinda indwara zo kwangirika ko mu ngingo biturutse ku gusaza, cyane cyane ku bantu bakuze, nk'uko nabibabwiye ko abantu barengeje imyaka 60 bakunze kwibasirwa n'ubu burwayi bwo kubabara mu ngingo, bwo kubabara mu bice bitandukanye by'umubiri biturutse ku mikorere mibi no gusaza nyine. Niyo mpamvu rero ikenewe cyane cyane n'abantu barengeje imyaka 60, cyane cyane abantu bafite ibibazo bya za rubagimpande, indwara zo mu ngingo ntoya no mu ngingo nini, kubabara, kugubwa nabi, kunanirwa gukora mouvement cyangwa se kugenda, guhaguruka no kwihuta nk'uko bisanzwe. Kandi iba nziza cyane nanone ku bantu bafite ikibazo cy'uburwayi bwa goutte. Bimwe mu biyigize birimo nyine iriya chlorhydrate de glucosamine, sulfate de chondroitine, extrait de radix astragalus, carbonate de calcium, ni ingenzi cyane mu kubaka ubushobozi bwo mu ngingo, mu kongera gusana ama cartilage, yewe no kongera gufasha amagufa gukomera no kumera neza. Santé articulaire ni igisubizo ku bantu bakuru n'abatoya bahuye n'ibibazo byo mu ngingo, ariko cyane cyane abantu barengeje imyaka 45, by'umwihariko abantu bafite hejuru y'imyaka 60 barayikeneye kugira ngo bongere gusana umubiri wabo. Ku bibazo no ku bisobanuro byinshi mwakwifuza kumenya, mwahamagara umuganga wanyu Wizeye Dieudonné, ni kuri 0788698813. Turabashimiye cyane.